Mu kiganiro cy'uyu munsi twasuye rimwe mu mashuri yo mu mujyi wa Kigali yigisha Korani mu rwego rwo kureba uburezi buhatangirwa n'uruhare ayo mashuri afite mu burere bubereye umwana w'umunyarwanda. Mu kigo ndangamuco wa Kiisilamu ahazwi nko kwa Kadafi uhasanga ibyiciro bitandukanye mu myaka ku bana b'abahungu n'abakobwa biga gusoma no gufata mu mutwe Korani. Iri shuri ryatangiye mu mwaka w'2009 ritangira mu mpera z'umwaka w'2009 mu kwa 11 ritangira n'abana bake cyane kubera ko ni hake cyane muri iki gihugu bigishaga Korani. Ritangirana n'abana bagera nko kuri 30 ariko ubu tugeze ku mubare w'abana bagera kuri 250. Twakira abana kuva ku myaka 7 kugeza ku myaka 20 nibo ubona bashobora gukurikirana aya masomo. Kugeza ku myaka 21 batangiye kujya mu bundi buzima ntabwo babasha gukurikirana. Kuva ku myaka 7 kuzamura kugera kuri 20. Korani, igitabo gitagatifu, ni amagambo y'Imana yamanuriye anayishurira intumwa yasoreje izindi Muhammadi Imana imuhamahoro n'umugisha. Korani ikaba ikubiyemo ubumenyi n'ubuhanga bw'ingeri zose kuko ikigamije ari ukuyobora umuntu ndetse n'ibindi biremwa ikabakura mu mwijima ibaganisha mu mucyo. Idini ya Isilamu, abana batozwa gusoma Korani no gusobanukirwa ibikubiyemo bakiri bato kugira ngo bazakurane ubwo bumenyi bazi guhitamo inzira iboneye mu kwirinda ibiziririjwe hashingiwe ku myemerere y'Ubuyisilamu. Sa sa si si su su as as sha sha shi shi su su ash ash sa sa si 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 su su as as ba ba Iban. Ba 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 di di bu bu ad ad ba ba di di bu bu ad ad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم
maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا Waladdallin. Kuba Qur'ani yarahishwe mu rurimi rw'Icyarabu ikaba ikubiyemo juzu cyangwa se ibice bigera kuri 30, buri muntu wese utangira kuyisoma ahera ku kwiga gusoma inyuguti z'Icyarabu kugira ngo ashobore no kugera ku ntera yo gufatanya ibihekane. Ururimi rw'Icyarabu rufite inyuguti rusangiye n'izindi ndimi ndetse rukagira n'umwihariko w'izindi nyuguti utasanga mu zindi ndimi. Nabo uburyo bigamo rero biga bahera hasi mu nyuguti. Nyira nk'uko mwabibonye harimo abana batangira kwiga alfabe agahera ku nyuguti ya mbere mpaka ku ya nyuma akiga no kuziteranya no kuzisoma. Yamara kubimenya akaba ari bwo atangira gufata mu mutwe noneho amasura ku murongo ahereye ku juzu rya mbere kugeza igihe Imana izamushoboza yarangiza Qur'ani. Imana nibizi uvango rero uburyo bigamo biga bafata mu mutwe nicyo kingenze nicyo dushyira imbere ndetse nahani wenda bateye imbere baranza ko bati banza ufate Qur'ani mu mutwe nyuma yaho nyuma gufata Qur'ani uzaza ugiye kwiga ibisobanuro byayo umva ko ubifate icyarimwe ntabwo yishyira mu mutwe ani intego ya mbere yo gushinga rino shuri nko bavuze ngo banze bafate Qur'ani mu mutwe naho ibisobanuro bizaza nyuma ko bifatanyije ntago byicara neza mu mutwe biramucanga umwana ariko wenda hari gihe wenda dufata nk'igihe cyo gufata abana tukabasobanurira imwe mu mirongo ya Qur'ani kugira ngo bagende nabo barushaho wenda nko kwiga wenda nka juzama ijuzu rya juzama usanzwe bene bakunda kuri kuramo msabaka ahangaha tugerageza kuba twari basobanurira. Nubwo abana usanga batandukanye mu myaka kuva ku bafite imyaka 6 y'amavuko kugeza ku basore b'ingimbi n'abakobwa b'abangavu, buri mwana abafite icyiciro agezemo mu kwiga gusoma cyangwa gufata mu mutwe Qur'an. الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراهون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب لا أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى kenshi mu gihe cy'ibiruhuko nibwo hagaragara umubare munini w'abana biga Qur'ani. Bamwe bakaba bavuga ko ari wo mwanya mwiza baba babonye kugira ngo basobanukirwe n'ibijyanye n'imyemerere yabo, abandi nabo bakaba basanga kumenya ururimi rw'Icyarabu nabyo bifite akamaro. Muri iyi vacance niho abana baba benshi kuko ababyeyi benshi baba bashaka ko abana babo bajya kwiga Qur'ani bakagira umusaruro bavanamo muri iyi vacance kuko abenshi biga muri interina abandi biga hanze batabona umwanya wo kwiga Qur'ani buri munsi nk'uko wenda abatuye hafi aha ngaha babigenza. Muri vacance nibwo abana baba benshi cyane
nabwo turabakira tukabakorera gahunda yabo y'umwihariko bakige muri iki gihe cy'ukwezi cyangwa amezi abiri vakansi yarangira bagasubira ku mashuri. Nitwa Nikuza Aisha nka mfite imyaka 16. Watangiye kwiga Qur'ani? Natangiye kwiga Qur'ani mu 2008. Mfite amajuzi 16. Maze kujya mu marushanwa agera nko muri 6. Nagenda ngasoma ngatsinda iyo nafashe nyine mu mutwe neza. Nzanga ku mwanya wa mbere cyangwa wa kabiri. Qur'ani nyiha agaciro gahambaye cyane kuko Qur'ani igufasha ku isi no mu ikaburi kazagufasha n'ejo ku munsi w'imperuka. Ariko iyo wayisomye ukurikiza nyine n'ibyanditse mu bishyira mu bikorwa nibwo ikugirira akamaro. Iyo mvuye kwiga ikizungu ndaza nyine nkasubiramo ibyo neza ku ishuri, none na Qur'ani nkayigamaje gusayira ishuri muri edeka isede Kigali Gahege histori ekonomi na jo. Abandi bakobwa batiga Qur'ani bagenzi banjye inama nabagira nuko nabo baza bakiga Qur'ani kubera ko ari dufite akamaro hano ku isi ndetse n'ejo ku munsi w'imperuka. Ibibazo duhura nabyo nuko hari ibishuko hanze. Ibihe bishuko? Amafilime, izo ndirimbo tureba biraturangaza cyane. Ubuse hari abana mujya mubona wenda musiga mu makaritsiye mu rugo baranze kwiga Qur'ani badashaka kwiga? Abana turababona bigize ibirara batiga Qur'ani. Iyo muhuye nk'abana muturanye b'abayisilamu ariko bo bakaba batiga Qur'ani, iyo muganire bababwira ko impamvu bataza kwiga Qur'ani ari iyihe? Hari igihe ababyeyi ibyo batubwira, hari igihe ababyeyi babo badashyiramo imbaraga zo kubajyana kwiga Qur'ani, cyangwa se n'umubyeyi akohereza umwana atabishaka akavuga ati genda kwiga Qur'ani ngukire. Icyo nasaba ababyeyi ni uko badushyigikira bakatujyana mu mashuri kwiga Qur'ani. Icyo ngicyo nabasaba. Natangiye kwiga Qur'ani mfite imyaka 4 n'igice, ndi hafi kuzuza 5. Ubwo natangiye kwiga, natangiye ubwa mbere nyigishwa na mushiki wanjye, kugeza ubwo nabwo naje kwimuka nkaza gufata abandi barimu. Mbega hari ukuntu umwaka warangiraga nkafata undi mwarimu, ari uko nagendaga nsimburanwa abarimu benshi. Ubwo byaje kugera igihe nza kujya mu gihugu cya Uganda kujya kuyiga neza, hafi mu mwaka w'2007 gutya mu kwezi kwa gatandatu, ngira ngo matariki ya nyuma nibwo nasomye urupapuro rwa nyuma muri Qur'ani. Ariko wenda mbega ni nka ariyo yariyo kuri yanjye ya nyuma muri Qur'ani. Ubwo nza kugaruka inaha nibwo naje ahangaha nize Qur'ani yose, ariko ubwo ngubwo yo nzi neza mu mutwe n'amajuzi ageze muri 15. Kuri njye numvaga ari ibintu byoroshye kubera ko kuri kiriya gihe nabaga mfite umutwe woroshye cyane ufata. Ni na byiza burya umuntu kwiga Qur'ani ni byiza kuyitangira akiri muto kugira ngo ayifatirane igihe, kuko hari igihe ushobora gusanga nk'umuntu mukuru kwiga Qur'ani byaramunaniye, ari uko wenda umutwe umaze gusaza cyangwa se hari ibintu byinshi cyane ahugiyemo. Ni nayo mpamvu rero ni byiza kwiga umuntu akiri muto. Nanjye ubwo nagerageje kwiga nkiri muto nkumva ni ibintu binyoroheye kandi ni ibintu byiza. Naranabikunze cyane, burya niyo umuntu ari kwiga Qur'ani atabikunze ntabwo yabyiga. Ubwo narayikunze numva ni nziza kuri njyewe, n'ababyeyi banjye bakajya babishishikariza kuyiga, n'abashiki banjye n'abavandimwe bose, n'izindi nama nagendaga nkura ku ruhande nkumva koko ni byiza ngomba kuyiga, numva nanjye ndabikunze nkitamo kuyiga. Hari abantu bari wenda mu kigero cyawe b'abasore bari mu kigero cyawe bumva bafite ipfunwe cyangwa isoni zo kuza kwigana nk'abana bangana nka gutya, bakumva kuri bo byaba ari ikibazo kuza kwiga Qur'ani bigana n'abana batoya. Ese abo ngabo wabakangurira inama nabagira? Burya intumwa y'Imana yaravuze ngo abantu babiri ntango bajye bagira ubumenyi, ntabwo cyangwa se ntango bashobora kumenya. Uwa mbere umuntu ugira isoni n'umuntu ugira ubwibone. Ubwo igihe cyose azajya yicara yumva ko afite isoni zo kuba yazakicarana natwe wanga kwiga, ubwo ngo ntagihe ntabwo ashobora kubona ubumenyi. N'igihe aziyishyiramo ikintu cy'ubwibone kumva yuko atagomba kuba yaza mu bana, kumva ko n'abana cyangwa se ashobora kuba yakora ikosa bakaba bamuhana,
bikamutera kwibona uwo ngo nawe nashobora kugira ubumenyi ubwo ngo ikintu bagomba kwikuramo ikintu by'ibintu byitwa amasoni ni ibintu byo kwibona nabagira inama yuko bagomba kwikuramo isoni akumva yuko agomba kuyiga kwa kwihora ani burya ntango imana y'Imana yivuga ngo izigwa n'abana bato cyangwa se yigwe n'abantu bakuru cyangwa se abasore ubwo ngo ikintu agomba kumva no kumva yuko ari Qur'ani yaba ari umwana muto yaba ari umusore bose bagomba kwiga kandi mu gihe cyose azicara n'abana nk'aba ngaba cyangwa akicara n'abanyeshuri gutya nawe bizajya bimutera courage zo kuba yakora iki zo kwiga igihe azabona hari umwana muto umurusha bizamutera courage zo kuzamuka nawe yige byinshi kurusha ndebye uburyo twagiye twiga Qur'ani mbere yuko tujya kwiga muri Arabie Saoudite ibintu bya bivunanye nta masomo twe nta mashitwe dufite nk'aya ngaya uriye twabonye Qur'ani mu buryo bugiye bukomeye tuva ha tujya Kenya Kenya kuvayo muri Afrika y'Epfo none afate certificate yanjye yo gufata Qur'ani mu mutwe urabona izo ngendo zose zagiye zituvuna noneho tubana yuko tumwe kuzara mu Rwanda nyuma yo kwiga tugafasha abana b'abayisilamu kugira ngo noneho bayibone Qur'ani iri hano hafi batarinze kuba bava mu bihugu bajya ahandi nani mpamvu nza nkahanga kugira ngo mbe nafashe barumuna banje icyo kwishimira kigaragara muri aya mashuri yigisha Qur'ani ni n'uruhare rugaragara rw'umubyeyi w'umuyisilamu kazi mu kuzamura ubumenyi afite no kugusakaza mu bandi Uwimana Mwamin ni umubyeyi w'umuyisilamu kazi wahisemo umwuga wo kwigisha abana b'abakobwa Qur'ani maze imyaka ibiri nigisha abana b'abakobwa n'abadamu bakuru ako cyane cyane nkibanda ku bana batoya abakobwa kwigisha abana Qur'ani ni umwuga woroshye ariko nanone ukomeye uko ari ibintu bisaba kwibombarika cyane ndetse no gukurikiza amategeko yo kwigisha no kwigisha abandi bana basanzwe ndetse bigasaba no kwihangana gukomeye kugira ngo bashe kugera ku ntego yawe by'umwihariko ugashyiramo no gukunda abana ndetse no kubasabira kugira ngo babashe kumenya ibyo bigisha kuko bitoroshye twifuza yuko abayisilamu kazi baza bakigisha Qur'ani kuko barahari barahari kandi barakiga turanabashishikariza kujya mu mashuri bakiga bakiga nk'ubu harabaranyije muri Libya batatu babashekhati urumva bafite lisansi ni abashekhati nk'uko bakunda kubita bafite lisansi ku idini uvuga ngo abo ngabo dukeneye n'abandi barenze abo ngabo n'abandi bagiye bazajya kwiga muri Sudani ejo bundi turabashishikariza kwiga cyane abayisilamu kazi kuko turabakeneye bakeneye ko bazigisha Qur'ani bakigisha ubuyisilamu bagasobanukirwa abantu bagasobanukirwa ubuyisilamu ntabwo rero uyisilamu ikinagaza umugore nk'uko wenda bamwe basa nk'aho babyumva gutyo isilamu iha uburenganzira umugore we Qur'ani rw'abarimu bigisha Qur'ani nabo barakangurira ababyeyi kurushaho kugira uruhare mu gukurikirana uburezi bw'abana babo hari nk'umwanya cyangwa se dutegura wenda nko mu kwezi ugasanga wenda duhamagaye nk'ababyeyi tukaganira nabo nimba hari udukosa tuba twagaragaye mu bana tukababwira imyitwarire y'abana tukababwira kugira ngo barushe kuba babagira neza none babohereze bakosoye ya mico bagenda bahura nayo umwe namwe wenda ushaka kuba umwana aje nka uniforme twamuhaye ugasanga yasize mu rugo rimwe wamubaza nk'amakayi twamuhaye ugasanga yasize mu rugo amaze tubasize ati ari mu rugo uduce tundi wenda two kugenda wenda kurwana byose turagenda tukabahamagara tukababwira ese ni kubera icyo abana bameze gute ese bimeze gute nabo bakajya byadusobanura noneho ugasanga biragenda bigabanuka kwigisha umwana Qur'ani ni itegeko kuko ni ikintu umuhuguje uzabazwa n'Imana nabakangurira kwigisha abana kugira ngo abarimu babashe kuboneka ari benshi by'umwihariko abakobwa nk'uko umwana w'umuhungu ashobora kwiga Qur'ani bikamugirira akamaro umukobwa ndumva byaba byiza cyane bikaba n'umwihariko kurushaho kuko ari we mubyeyi w'urugo kuko uwigishije umukobwa aba yigishije umuryango wose abize Qur'ani ibarinda kuba bashomeri ko ntabwo iyo wize Qur'ani ukabona akazi ukigisha Qur'ani bifite akamaro kuvuga ngo uwo muntu wigishije Qur'ani agahembwa azamura urugo rwe cyangwa se abe nawe akiteza imbere ku buryo igihugu kitagira abashomeri benshi ikindi nanone iterambere rya Qur'ani kwigisha cyangwa kwigisha icyarabu kugira ngo urabona ishuri rya Institut Islamique kwigisha Qur'ani n'icyarabu ubu ngubu abahasohoka abasohoka muri rya shuri barimo barajya Darifuru
akajyana n'ingabo kugira ngo bajye gusaba gusemura kubera yuko bibaza icyarabu. Nuvuga ngo ikintu kimwe nacyo ni kimwe mu bintu by'iterambere byo kwigisha Korani n'icyarabu. Idini rya Isilamu, Korani ni umwe mu miti itanga icyerekezo ku burezi bw'abana. Ikiganiro mukaba mwagiteguriwe kandi mwakigejejweho ni Sada Kizimana. I am a Muslim, the things I say in everything I do every day. We are Muslims, the things we say in everything we do every day. Ooh, Bismillah, ooh, Alhamdulillah, ooh, Bismillah, ooh, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I am a Muslim and this I know, I need to eat so that I will grow. We are Muslims and this we know, we need to eat so that we will grow. When we eat we say Bismillah, when we fool we say Alhamdulillah. When we eat we say Bismillah, when we fool we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. Water, juice and milk, these I think are so delicious for me to drink. Water, juice and milk, these we think are so delicious for us to drink. When we drink we say Bismillah, when we're done we say Alhamdulillah. When we drink we say Bismillah.